kuko nyine tutagikundana urumva na mpamvu yo guhura no hari giye bibaho wenda no gumuntu umwe mwaratanuka ariko ugasanga murahura mukaganira bereka kumubona rya rukagera gutya haye haciyemo igihe kinini cyane haciyemo igihe kinini reka mbyeruye mbivuge neza wonde mu kuvuga ni bushari sibyo hari wenda sinzi yari arabana benshi cyane barimo kugenda ba nubuhantu hanze aracyari bavuga ati arafunze abandi ntagafunze abandi bamujyanye wawa abandi ntago baramujyanye wawa basara makuru yifite ngiye namakuru yemfite yego ariko urabizi ko atari ina ndabizi wabyakiriye gute urabyumvishe urabibonye byarambabaje byarambabaje nyine ate no kuvuga ngo wenda ngo iki n'umuntu mudafite ikintu muhuriyeho nyine yagize ikibazo urababara so rero mu ex wanjye nyine byarambabaje wenda icyo wamusaba urabanza umubwire ugere n'icyo musaba icyo namubwira inama namugira nyine ni uko yahinduka nta kindi namubwira kumusaba icyo namusaba yego Nacyo ndavuga ko azize ibiyobyabwenge ahako njyewe ntabwo mbizi yego gukundana n'umuntu umwe ibiyobyabwenge ntabwo byiza bikwafektaho mu buzima bwawe nsonge ntacyo yabimwaye ku buryo wabona avuye gufata ka kaboro mukahita munasomana agashake agake akarimo kamaboko akora kuririmba bireke nagabisho kungora zuko yabaye hiti so yabaye hiti ako wabona yabaye hiti kwa ko nyine bitewe no kunaririmbye mu gihe sinzi buri muntu wese nyine afite ko ego okay wigeze kujya hano gusaba kwa ruswa y'igitsina mu muziki yeye yego cyane umuntu we kwatse umunyamakuru umu producer umu iki numwe mu manager bagushatse ku manager yese bite byawe ni byiza amakuru makuru meza batangira twibwira Kimneri kubera iki ariyo mazina wahisemo kwitwa Kimneri ni amazina akomoka ku babyeyi banjye okay ubundi amazina yawe bwite na yahe nayo ngayo nitwa izabayo leyani anyway wambaye neza ugende kuki uyu munsi ugiye kwambara gutya josh umbabarira werekane uburyo yambara uyu munsi umunsi nabyutse nishimye niyo mpamvu nambaye umweru iyo wabaye wambaye gute bayambaye black gusa ubu ngurishimye meze neza uwo musatsi wawe gutya ni natirere ni bya bindi bakobwa bajya bashyiramo ni iki ni plant okay umeze neza urakoze tatuwaje Ni bisanzwe. Ngo basa nsomera wenda kubera icyo wafashe ngo ugashyira utatuwaje umeze gutyo ahangaha yego iyo tatuwaje si ubwa mbere hari mbivuze yego tatuwaje nashyizeho nyine papa wanjye amaze gupfa iyi ngiyi ni dizayini ni bisanzwe ni dizayini ni uturabo yego ndabona wambaye na CEO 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 bishatse kuvuga uri CEO w'ubuzima bwawe w'ubuzima bwanjye nyine okay nawe ndi umuntu ugukontrola no so nizere ko meze neza cyane twaherukanaga mbere ya covid yagusize amahoro covid yansize amahoro okay shimwe shere wawe se bimeze bite muherukana ryari se wanjye yego na shere mfite uwahoze ari shere wawe nahoze shere wanjye ndaguderukana kubera iki kuko nyine tutagikundana urumva na mpamvu yo guhura no hari giye bibaho wenda no gumuntu umwe mwaratanuka ariko ugasanga murahura mukaganira bereka kumubona rya rukagera gutya haye haciyemo igihe kinini cyane reka mbyeruye mbivuge neza wonde mu kuvuga ni bushari sibyo mwatanukanye ryari twatandukanye ryari
hari kibazo cyo kibazo natagisubije. Okay, ndimo kukihorera. So, ahari wenda sinzi ari abantu benshi cyane barimo kugenda ba nubantu hanze aracyari bavuga ati arafunze. Abandi ntagafunze. Abandi bamujyanye wawa. Abandi ntago baramujyanye wawa. Basara makuru yifite. Ngiye na makuru yemfite. Yego. Ari kurabizi katari ina. Ndabizi. Wabyakiriye gute? Urabyumvishe urabibonye. Byarambabaje. Byarambabaje nyine. Ate no kuvuga ngo wenda ngo iki n'umuntu mudafite ikintu muhuriyeho nyine yagize ikibazo urababara. So rero mu ex wanjye nyine byarambabaje. Wenda ari nk'ikintu wakoze se wenda kugira ngo urebe wenda ko wenda mwavugana. Like wenda ubaza abashuti be nyine ex wanjye bimeze bite? Oya ntacyo nabyumvishe irinda byakira iki gusa nihe mpamvu nyine yari gutuma mbikurikirana nyine umu ex wawe ntabwo ari umwanzi wawe ndakeka ntabwo ari umwanzi wanjye ariko nanone ntabwo ari umukunzi wanjye ku buryo ngomba kumwitaho cyane. So bwa mbere byarabaye igihe bwa mbere bigeze kumufunga mwarakundanaga cyane ngo mwakundanaga nabwo mwari mwaratandukanye urabeshya bana gumbesha narakundanaga ngo mukunde ntabwo twakundanaga ese niki kintu yagukoreye kugira ngo kanyu ubutana mukurikirana cyangwa se ngo ugende kureba no nahafungiye ngo umubwire ati sorry bro wenda umwite na brother oya nati niyankoreye nubundi kumusura nzamusura n'inshuti ne biraho ngaho kuko nta n'ikindi kibazo mfitanye nawe ngiye iyo nzamusura kumusura ko kije kiragira ahubwo okay gena ngo kiragira kizagira ryare ntago mbizi ntago bizi abashuti yo mubashije kuganira cyangwa se burya iyo ukundana n'umuntu ari gusanga abashuti be barabaye abashuti bawe sibyo so bakubwira ko ari hekano kanya abashuti be yego ntago bambwira hari kuko ntago mba nababajije ngo bimeze gute cyangwa ikiniki so niba wenda ngiye mutekereza ku kiti cyanjye avuga wenda nzamusura ikintu cyako ntabwo najya kubibaririza ku nshuro ya mbere birabaye ku nshuro ya kabiri birabaye bira bintu bimuzeho nk'umuntu mwize gukunda byo kuba bwa mbere afashwe kubera ibiyobyabwenge n'inshuro ya kabiri nkeka ko aricyo cyabiteye basore ubu bimuzeho cyangwa abyize nyuma y'uko mutandukanye ntabwo nari mbimuzeho basi wabyakiriye gute kubona umushuti wawe mbere ntabyo yakoraga nyuma arabikoze wabyakiriye gute byarambabaje ndetse cyane nyine byarambabaje gusa nyine nta kindi wakora nyine nta muntu uzi ushobora kubira inyuma impamvu hari igihe usanga mu bashuti be nka gutyo ugasanga nkunda kugirana na Joshua nagiye ikibazo ukahita uvuga ati cyane Joshua bera byose wabiterega turabizi oya nta kintu mbizi kuko narubwo twaherukanaga urumva ntabwo napfa kubimenya ni ikihe kintu ujya wicara ukabasuka ukakamutekerezaho cyangwa ukamukumburaho ni byinshi cyane nka bibiri basi cya mbere ni BUSHALI ari umwana mwiza yaransetsaga gusa nta kindi twigendere ikindi ikindi niko yabeshyaga yakundaga kumbeshya yakundaga kumbeshya cyane ni nacyo mwapfuye ndakeka si byo ariko kiri mu byo mwapfuye kubeshya yego wapi jya guciye inyuma wamuciye inyuma nakubwiye ikintu twapfuye yego ntabwo nyine ntabwo ari ngombwa nyine ngo mbivuge oke ntarebe yego aka kanya arafungwa waragarutse imbere yawe agarutse akavuga ati sorry basi mbabarira nagukoreye ibyaha naraguhemukiye nagukoreye iki ngaruke kugira ngo dukundane wabyemera cyangwa washyizeho akadomo ntabwo nabyemera kubera iki byako ngiye nyine iyo ndekwe ikintu mu buzima mbanyirekwe ntabwo njya mpindu cyangwa ndebe inyuma aka kanya abashije kuba hari yabona na interiviyu ndashaka kugira ikintu umubwira sinamubwira n'icyo wamusaba urabanza umubwire ugere n'icyo musaba icyo namubwira inama namugira nyine ni uko yahinduka nta kindi namubwira kumusaba
icyo namusaba. Yego. Nacyo. Nacyo. Okay. Nasubundi ibyavuzwe ibyagiye bivugwa ni byinshi haravuga ibyo byabwenge harabavuga iki harabavuga aka kanya urimo kuduhisha amakuru ufite ndabizi ko yafite ikintu yafungiye urakize ikintu yafungiye ndacyumva ko nge nago mbizi ndavuga ko azizi ibyo byabwenge aho ko ngewe nago mbizi yego gukundana n'umuntu umwe byabwenge ntago byize bikwafekta aho mu buzima bwawe songe ntacyo yamenywa Kuburyo wabona avuye gufata ka kabon mu kahita munasomana? Oya nago bisana ngo nago gusomana ave kugafata. Yego. Wanabikora nyine nacyo bitwaye kuko umukunda. Ariko nanubwiye bivuga ngo ukavuye ngo muhita musomana. Oya. Yego. Okay. Niki ucuza mu buzima bwawe? Cyabaye hagati yawe nawe. Gutandukana nago byicuza. Papi ese hagati yawe nawe ninde watumye ndatandukana nonde ari byo usanga biturutse ku muhungu n'umukobwa usanga ni wese ufata waya nago nkingo ukeneye ku mpande zombi ku mpande zombi ko mfite amakuru ayo makuru ufite nibwo uko kintu n'ukuri pe uzo makuru mfite kandi ngiye kuyavugishwa ko mwashwanye kubera ko yakundaga kukubeshya aba ari wo ufata umwanzuro uvuga turabizi kizakadomo So nagarije. Nagarije. Uvugishwa? Okay. Murakoze cyane. So, reka twimuke. Page se bimeze bite wari wa bwa mbere dukora interview nene naje kureba nk'umuhanzi ukizamukuri mu gukora indirimbo bimeze bite wabaye biretse byagize gute? Ego nakubwira ko ndi mu biganire na iba rigiye kumfasha. Ego ari ibintu bitagenze neza ko nyine tukirimo. Hari ama project mfite nakoze akatarasohoka nyine kwa hari ibintu byinshi ne bitarasobanuka hagati yawe na lebo muri mari yego okay cyajya wari ufite indirimbo imwe nyuma wenda ari izindi wakoze zikiri muri studio zitajya hanze yego mfite ama project nyine nako ndashyira hanze zinga nebyiri ebyiri hari kurabo yigeze kwana na bushaje oya nayo ko cyo tayimusabye Nago ne musabye nyine. Okay. Nasohoka sende ufite gahunda yo kunywa umusaba. Byashoboka. Wow. Ariko munasubiranye byaba ari byiza ndabona mwaba munaberanye ndakeka. Oya. Nagari njye nyine bikubwiye sibyo? Inago nyine n'ibingi. None. Iyo umuntu umwe akubwiye ikintu babiri batatu bane batanu mfite. Nyine. Ushari na mwibagiwe nabwo cha gusubirana nawe. Okay, aka kanya none uhagaze gute mu rukundo? Mu rukundo. Yego. So mvugishije ukuri mfite umukunzi. Uvugisha ukuri ufite umukunzi. Eh, burya cyaje wabeshyaga. Mu mana ngiye kingana gite? Tumara gihe kinini. So nk'amezi atandatu. Wow, nk'amezi atandatu. Ngo gihe cyo mubwira. Cyamubwira ndamukunda cyane. Ndamukunda cyane. Yego. Yatangiye kukudatinga ukiri kumwe na Bushali cyangwa yaje nyuma ya Bushali katubwize nyoko ntihari eh yaje nyuma ya Bushali ahebwe we ni iki kuri free ndabizi ne suwize baba di hafi ne bahora barekeje mwereka kubona na ryari hagati yawe nawe umukunzi wanjye sha turahorana no mukanya mwari muri kumwe ejo nejo tuzaba turi kumwe nejo muzamuri kumwe murabana Naye nago tubana. Ene wiki aho ngaho ari ibintu bisigaye bibaho cyane cyane Kigali ugasanga umukobwa n'umuhungu barakundana. Ariko bahise bamera nkaho babana. Ku ruhande rwawe wabikora cyane ntabwo wabikora. Nge nabikora na cyose. Muri kubikora cyane ntabwo murabikora. Nago turabikora. Bavuga ko ari uburaya. Bavuga ko ari uburaya. Nago ari uburaya nge ntabwo ariko mbyumva. Ni iki we ku ruhande rwawe? Nyine kubana mukundana nyine nuko mukundana urumva hari nigiye mutatandukana mukita mukomereza mukabana mukabana abavuga ko ari giye batandukana ugasanga mutandukanye nabi kurushwa byari kuba mwabereka iyo biterwa n'abantu okay wigeze kubana na boyfriend wawe ego igiye kingana gite
twabanye amezi abiri. Amezi abiri. Muri ayo mezi abiri murakundanye murabanye unkeka ko mumubana nk'umugore n'umugabo? Oya. Ni iki kiba kita ni iki kibatandukanye? Kitutandukanya nyine ubana na boyfriend wawe ako nyine abayiraza nawe wiraza. Unyere subire mu ngo yemeze abiri. Abayiraza nawe wiraza. Nawe wiraza. Inyanza ariko. Nukwiraza inyanza. Nyine nundi muhura nuko mwakana buye. Bitandukanye he kuba mwakodeshinze byiri zitandukanye kicukiro gikondo cyangwa se kicukiro nyabugogo. Ngo nagutukuna sawanura. Okay. Mugiye boyfriend awe mwabanaga. Tujye kubwizanya ukuri. Ntago mwigeze muryamana. Nkunda kurahiza abantu. Ubuse nkurahiza reka ndeke kukurahiza uravugishwa. Ntago wabona boyfriend awe ngo muri kuryamana. Murabiko ariko nkuko n'umundi wavuye muri gukaza kumusura. Mugabeko. Ako ntago mubikwa nk'abantu babana nyine buri munsi nk'umugore n'umugabo. Nese ubumva byakunda ko ndi boyfriend wawe. Wajya kura mu cyumba cyane. Nge nkarara mu cyumba cyanjye. Na ukajya mu cyawe. Rimwe kabiri gatatu kane gatanu. Yego. CYANE kuri kubera. Kwanza ko mwabaga mu nzi cyumba kimwe na salon. Imwe yararaga mu ntebe. So ukundanye n'umukunzi wawe mugezaho umubana mugezaho umumera nkaho mubaye nka fiancé niko navuga bayo ni byakaze muje gutandukana nta kintu usigarana ku mutima cy'agahinda. Yeah, of course urababara cyane nini kuko ubundi iyo ukundana umuntu noneho mukabana hari ikindi kintu biba bisobanuye nyine kurenza ko mwakundana mutabana. Iri urumva kubabara biba biri ngombwa. Ni cyo kintu cyakubabaje cyane mugiye gutandukana? Ntabwo ndimo kuvuga bushara. Uwo mwabanaga. Ikintu cyakubabaje cyane mugiye gutandukana. Cyambabaje. Nyine ni uko natekerezaga ko nzamukumbura sibyo. Ubuzima twari tubayemo nyine. Twari tubanye mu gihe narabukundaga kuko okay. Umunsi wanyu wabagumeza gute? Mwaritsa nta kazi gahari. Reka tuvuge ni muri weekend kwa gatandatu. Umunsi wanyu wabagomeza gute? Umunsi wacu kuryama ukabyuka saa tanu tukajya muri dushe tugafata lunch tugasubira kuryama gutyo muri dushe. Oya wese yajyaga mu kwe. Harabeshye. Ntabwo ubeshye? So nyine no kujyanamo rimwe na rimwe. Yego. Disuvugisha ukuri. Okay. Reka no tugaruke mu muziki turimo kunyasatira umusozo. Umuziki nyarwanda urabona gute. Abakobwa benshi barimo kuza bavamo. Abandi bakaza bo kubona itsinda yasenyitse. Iki? Aho bimeze bite? Nawe ntugiye kwita uvamo utaranatangira neza. Yanjye ntago nabivamo kuko nibwo ngiye gutangira. Rero ntago wava mu bintu utaratangira. Utaratangira. Umukobwa mu muziki ukwemeza ninde? Nyarwanda. Agashaki. Agaki. Akarimo kamaboko akora. Kurimba bireke nagabisho. Kungora zuko yabaye hiti. So yabaye hiti ako wabona yabaye hiti kwa ko nyine bitewe no kunaririmbye mu gihe sinzi buri muntu wese nyine afite ko ego. Okay. Wigeze kujya hano gusaba cyangwa usigiye kura producer akakugora. Ugiye kumbwira ko ukorera bika akakugora. Icyo gihe byajya gusabaga iki? Umuvuge. Icyo gihe. Yego. Ni byinshi. Ibyo wibuka. Nana kimwe nibuka. Sibyo bintu bibaho. Mbabare icyo cyose tukire. Tukireke. Bugeze wakwa ruswa y'igitsina mu muziki. Yeye yego cyane. Umuntu we kwatsa umunyamakuru, umu producer, umu iki? Numwe mu manager bagushatse ku manager. Icyo gihe wabyitwaye mu gute warabikoze waramuhakaniye ntago nabikoze. Ntago bikoze.
umuntu amukobwa kano kanyiri mu muziki urimo guhura n'icyo kibazo wewe wamaze guhura nacyo warakemenye nicyo ahubwira icyo namubwira so umuntu agira agira uko nyine sinzi ko nabivuga bimwese agira ubuzima bw'ukuntu abugendesha urumva rero nje cyo kwa narabyanze we yabyemera bona icyo cyagira niba yabyemera nagende na kibazo ego na mahitamo na mahitamo okay muhanze mu Rwanda mukoranye kora bo mugabo sha ko buryo ushobora kurya mu gasinziro kavuga ati wow imana ishimwe Amalon kubeti Amalon ya Amalon ndamkunda yeah akakanya Amalon ajaka ku propose ko mubera girlfriend cyakunda cyabyagorana nawe fit nawe namu boyfriend ufit nawe nta girlfriend afit arajara kubwira ati niri cyakunda aya kubera iki kwera ko nyine ndamukunda ko ndago mukunda nyine ngo ya mbere boyfriend no eh ziza size nago ndikunda ukunda size zimeze gute yego zimeze gute nkanje eh ngo abantu batanze meze ne uvuga ibo nyine uvuga wende umuntu meze gutya nago nyine abantu batakuzi umuhungu nyine utabyibushye utananutse muremure nge ndu muhungu muremure okay nakunda umuhungu wa black nyine wa black cyane ariko amalone ni cyadafite muri cyo ni mugufi ndamusumba amalone ndamusumba uramusumba winje mu rukundo ryari mu buzima bwawe buzima bwanjye ibwa mbere na mbere ryari ryari nze mu rukundo na 10 ya 18 ese ubundi yego yo niki uri kwicuza kano kanya kuba uri waragiye mu rukundo niki wicuza cyabayemo cyabere muri rugo rukundo ku buryo utabimenya kitari kuba cyarakubaye iki nicuza nuko nababaye byonye ye ninde muno ko babaye cyo yagukoreye iki reka tureke izina yakoreye iki nyankoreye iki yego Boyfriend wanjye twakomeye bwa mbere yarapfuye. Yego. That why I mean about. Mugikundana. Yapfuye tugikundana. So turi gusoza genera ubutumwa abantu batubonye abakunzi bawe abakunzi babusha n'icyo wababwira. Ndabwira abanjye. Abanjye nyine ndabakunda cyane. Gusa nyine n'ababushari nabo nibihangane bagira icyizere ko vuba azaza okay aha mane shimwe cyane ngo utanga mu platform zawe umuntu ashaka kukubona Instagram Facebook heho Kimneri Facebook Kimneri nibyo nimero ya telefone 0018 ngo ngosuza abantu babiri Suza mama wanjye ariko uramukunda ndamukunda cyane nyine kuko niwe wenyine mfite undi ndi suza boyfriend wanjye ndamusuza ntabwo amuhuye okay nirireka nkushimire kandi crush sibyo kandi wakoze cyane kuba witabiriye ukubwira ukabasha kuboneka sibyo yes thank you kandi mukomeze mu musengere azaza sibyo nta sheni datoboka nta sheni datoboka